Ibyo Nese uje kwicara hano ngo nibwo umuntu. Nese muri iki kindi basi nta kintu nabikora nanjye ubwanjye. Nta kintu wabikora, uje kuryama. Nese muri iki kintu. Nawe genda basi. Ntabwo nahita njya mu gihe. Genda ure basi, muzagarukire rimwe. Ngende mbure nanjye se mbure. Ubwo se uje kwicara hano ngo umwana. Nese muri iki cyaha hagati aho ngaho. Njyewe mbabara. Reka tutegere wowe, tuza niba nta Niba uzi ko uri gukina nanjye, barumbwiza ukuri. Gusa ubaye ibyo gukina ibiki? So, rero guys, urabona ko mwese nabakuriye isaruta, ibintu bigiye kuryoha, bigiye kubera ahangaha. None ndakuraye, ariko reka mbanze mbasuhuze. Mbese muraho, murakomeye, murashima Imana aho muherereye mwese hose. Ndabasuhuza mu izina rya Yesu. Ndabakumbuye cyane pe, ariko mwapanze basi umunsi umwe tukazahura, tukamenyana, tukenjoyinga, tukarya, tukanywa, ubundi ibintu bikaba neza. Guys, ndabatumiye pe. Abazaboneka munsi aho ngaho, comment bandike byo rwose ati nzaboneka, nzaboneka, ubundi dushaka umunsi dutwike ahantu hashye hakurya, tujye tuza gutya imbere ya kamera tutaziranye, mutuzi kuri kamera yeyeyeye. Ariko se reka mbabazi, ubu ngubu tubanje tugahura, tukayavugaho, Tukagira nk'akagoroba k'ababyeyi, ntibyaba ari ibintu byiza ra? Byaba ari ibintu bishimishije cyane, naho kugira ngo tujye tubonana tutaziranye, dukubitane mu muhanda nyure ku buryo utanasubiza, ntabwo byaba ari sawa. Tugomba guhura, tugaciringa wana, tugakora akantu k'aka pale, tukaryohaga, ibintu bikaba neza cyane. So ndabasuhuza rero mwebwe muri hano mu Rwanda, mu bihugu byo hanze. Murabizi ko tubakunda, natwe muradukunda, niyo mpamvu tuba tugarutse imbere yanyu kugira ngo tuze tubagaragarize ibyishimo, kugira ngo murebe ibintu byacu. Ndabizi ko mubikunda cyane. Please, icyo tuzakora mu Rwanda kirabangamye, mujye mutubwira. Niyo mpamvu muhari. Ntabwo dukora ibintu byacu ngo tubyirebe, niyo mpamvu dukora kugira ngo dufatikanye twese, tugirane ibitekerezo, ibintu bibe uburyohe, ahantu hashye hagurumane. Nihamara kugurumana ubundi si byose. Ibintu bigomba kugenda bikaryoha neza kugira ngo ibintu hagere gutya hashye, kuko ahantu iyo hamaze gushya harakongoka, hamara gukongoka abantu bagatabara, bamara gutabara bagamagara kizimyamwoto, kizimyamwoto yagera igahita, ariko byo ntabwo yazimya ngo bikunde. Reka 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 reka, ntabwo yazimya ngo bikunde. So guys, nje ahangaha nje kubategurira ikintu kimeze gute, ikintu kimeze neza cyane. Ngiye gukorera Olive akantu ku buryo n'undi munsi atazongera kukibagirwa, ku buryo azaza atekereza ikintu agahita kumva kakahita kamugaruka mu ntekerezo. Ngiye kumukorera akantu. Nzi ko akunda umwana we bita Rayeli, aramukunda mbese byadanje. Ngiye kumupurakinga amubwira ko namubuze, araryamye. Ngiye kugenda mubwire ko tugiye gutembera na Raheli, noneho nze kugaruka mubwira ko nabuze umwana. Saza mwabari mwana haragurumanye, niba atamenaho amazi ashyushye sinzi neza kabisa pe, kuko ibintu bigiye kubera ahangaha ndakoraye. Ngiye kujya mubwiye, kuko ngiye n'ubundi Raheli yaryamye, nari namubwiye ajya kuryama ko ngiye kugenda mubwiye ko ngiye kumutembereza Raheli, naze kumushanga mu buryo, noneho ngiye nze kugaruka mubwire n'isoni nyinshi n'ubwoba bwinshi, mubwiye ko umwana twari turi kumwe nawe, none umwana namubuze, sinzi ukuntu acitse. None muze kureba uburyo noneho ari bumere, nta ikibazo cyaransimbukana ku mwana, uburyo none amukunda, ye banza amukunda kundusha nanjye ubwanjye. Ntimubizi se, umubyeyi akunda umwana kurusha n'umubyeyi wundi, ndakurahiye. Ariko ndashaka kureba uburyo bubyitwaremo. Ndabizi ko n'ubundi byo rwose ariko iki kintu cyo ngiye gukina nacyo nanjye ntabwo nyimenyereye, ariko icyo cyo nzi cyo byo rwose pe, mupurakinga ku mwana, ndabizi ko byo rwose hagiye gushya. Ariko se ubu mbikoreye cyangwa mbireke? Ariko kugira ngo uzi ko bishobora kuntandukanya n'umugore wanjye. Mungirire izihe nama koko kweli? Sha, aje mbona nanjye nzakora ibintu bigakora ibara kandi ari byo ubyikururiye. Ibaze noneho kumupurakinga ngo umwana yabuze, ibaze koko kweli. Sha, ibintu ngiye gukora nanjye ndabona biri bunkoreho guys. Baba we, ariko none umutanda ashaka kujya nkora ibintu biri live, noneho mubone ibintu biri live, apana ibyo uvuga ngo ndahita nkora gutya na gutya. Mbikore live mubireba, noneho abari live bahita babireba live, kuko nibyo bintu mbanza. Byajya biryoha tukajya tuganira, mumbona mugahita munsubiza nkabasubiza, ngo murabona murareba ibintu, noneho ibintu bigahita biba show. Ariko mwakangira inama ibintu niba nabikora se cyangwa ngo simbikore, kuko ni ibintu ndabizi ko akunda umubiri wacu mu bundi buryo budasanzwe cyane pe. Niyo mpamvu rero ngiye kugenda mukorera akantu, ako kantu ariko karavahita kavamo ikintu kinini cyane, ku buryo gishobora kugira ikintu kinkorera. Guys, mubane nanjye, mukurikire amaso kuri écran, murebe uko bigiye kugenda, kuko hagiye gushya n'ubundi hahire rimwe n'ubundi. Guys, nahise mu nzu, ibintu hano ni ibintu by'ikoranabuhanga. Ngiye kumuhamagara none kandi turebe ahantu hagiye gukorera. Honey, honey. Oui. Ariko ubwo wowe uzi ibintu byabayeho, uzi ibintu byabaye, honey? Ubu se umuntu murabigenda gute koko? Uzi ko nawe mubuze, ariko wowe none muri mwamwe ngo urimo ndimyoza myoza ibiki? Uzi ko mubuze? Sinzi ibye nari mpagaze mpagaye n'abantu, ngiye kureba impande yanjye mba ndamubuze, bari bahise bamureba ntimurambe ngo Mbese umuntu, umubyeyi aba ari kumwe n'umwana, umwana akabura? Ngo iki? Nari mpagaze gutya n'abashuti banjye, ngiye kureba gukigurwa nimba yahise ajya, ndamurebye neza ndamubura ubwanjye. Uzi ubu muri Urimo kunkinisha ariko ubuze. Njyewe narimo ndakina nawe. Mbese wari wajyanye iki? Hari ikindi kintu? Uranagira irimo ndakina oya. Wambaye ukareka kubona stress nanirwa. Hari ikindi kintu wari ufite cyatumye ubura umwana? None se umuntu njye nari kumwe nawe gutya, duhagararanye gutya, mufashe akaboko. Ubwo si Ndimo kuganira n'abandi bati utinyuka ukanabimbwira njyewe? None se gutya Ubuze umwana uratashye, mbese uje gukora iki? Ndashaka, mpamagaye RIB bose muramushakisha, none muri bamubona. Bari kumushakisha, uje kuryama. None se ubu nkora iki Mbese kindi? utaye umwana ujyayo? None se nkora iki kindi? Mbese iyo ufite umwana umurekura uri mu biki? None se nkora iki kindi? Wagiye Basi. se kubuze kujyana umwana wawe, ubundi wamujyanaga? None se ko naterana nawe ni ikibazo? Hani, mbabarira. Mbuze ikihe kintu nkora? Iyo mikino yireke, iyo mikino yireke, wintera stress. Gusa ubu ndimo ndakina ubu ngubu amasaha. Ntusaze, wiginisha mubuze umwana wanjye ari hehe aho ngubu umwana None se ibyo ndimo kuvuga ntabwo murabyumva basi? Mbese uri wamujyanaga? None se ntabwo wamujyana ukamubura? Njyewe mbura umwana ishuri namujyanye se mubuze kangahe? Mbese warebaga iki? Ubwo wari uri muri telefone yawe, ko mbizi ko uhora Ndabona ndimaganye n'abantu, ndabimaganye uri kuri n'abantu telefone duhagaze ubwacu. Mbese uhagararanye n'abantu, uragenda ugahagararana n'abantu ukarekura umwana? Gusa muri iki kintu Umwana utaragira n'imyaka 2 niwe urekura akagenda? Njye nawe ndi kumwe nawe gutya, bagaranye n'inshuti zanjye. Ibindi byose umbwira ubimbwira wanyeretse umwana. None se mukuru yegere, reka dutegereze ariko wowe ni Yewe, mbabarira, wifite mbabarira uzanire umwana. None se muri iki kindi? Ubwo wanamuhisha kumbe. Ntabwo namuhishe. None se muhisha he hanjye? Urumva nabyo gukina k'umwana wowe? Mbabarira umbwire aho umwana wanjye ari, ngiye ibyo ngibyo byose. Warebye se mu cyumba kwa ariko None se uri mu biki? Mbese urumva ari ibyo Mbese kuhisha? uje kwicara hano ngo nibwo umuntu? Mbese muri iki kindi basi nta kintu nabikora nanjye ubwanjye? Nta kintu wabikora, uje kuryama. Mbese muri iki kintu? Nawe genda basi. Ntabwo nahita njya mu gihe. Genda ure basi, muzagarukire rimwe. Ngende mbure nanjye se mbure Ubwo gutya? se uje kwicara hano ngo umwana? None se muri iki cyaha hagati aho ngaho? Njyewe mbabarira. Reka tutegere wowe, tuza niba ntabwo mubure. Niba uzi ko uri gukina nanjye, barumbwiza ukuri. Gusa ubaye ibyo gukina ibi ngibi. Ubwo se Urumva biba ari ibintu byo gukina nabyo koko? Mbese mwari muri he? Twari turi haruguru ku muhanda mwe n'abashuti bari kuvuga ngo ndamutembereje, reka Ubwo mugende. urekuye umwana hejuru y'ishuri? Nawe mpagarare nawe gutya, ngende gusa muri iki kintu. Njyewe stress ntera, ngenda nziranga. Mwese wowe tegere muri utegere, tutegeze n'ibizi mu bizi muzane. Honey, ngwino badutegereze. Mwese ubwo urabona wagira ukabugiye he hano? Mbese urambwira ngo ntegereze, ntegereze? Wowe uri dutegereze RIB, nose urabona ngo urashaka Ntegereze, ntegereze. Wowe tegere, nose urabona, nose urabiganira. Niba nawe ubwawe uje kwicara. Nose muri iki kintu umuntu ushaka umukize niyahure se basi ngiye kuzikingura, nose niyahure. Wowe tegereza turebe, wenda urigwisha kuduhamagara, wenda bakatubwira ko Ako waje. umwana. Telefone utugataha mu rugo. None se nayikoze iki? Mbese warebaga iki? Ni yawe, Umwana yari yawe, w'imyaka 2 ko wagiye umuteruye mu mutima. Washangiye rero twese tubure basi. Mbese wumvaga ari bwijyane ngo bigendere byari Ntabwo mwese ngo acitse gute se? Wowe tuba duhagararanye gutya, sinzi ukuntu yananirije, keretse niba baje bakamwiba, ariko ibyo byose nk'umuntu. Bakamwiba se bamwiba ureba he? Niba umuntu umutera Iyo uri aramwiba. kumwe n'umwana n'iki kindi uba ureba? None ari kuki no kunshinja amakosa ariko? Amakosa kumujyana ubundi wamujyanaga. None kuba Iyo natemberanye ugenda n'ikibazo? ugatembera wenyine ukandikira umwana ubwo. Kuba natemberanye n'umwana n'ikibazo? Wowe nibyo byashatse kubona. Oya, ntumbwire ibyo bintu. Njye nintabona umwana wanjye umenye ko ntabwo nanjye ndi bugume. Reka dutegereze kuri bwo nimuzana. Imuzana se ni wowe basi urabura kumushaka wowe ubu uzana muri. Mvuye gutanga ikigo kuri RIB, mwese ubwo muri iki kindi. Ubwo nguraje uricaye ugiye kuryama usinzire umwana. Mwese nasinzira kuki bataranga ko wenda yabonetse? Ubwo cyumva njye nasinzira cyangwa umwana urimo kwirakaza gute mwana wawe wenyine? Njye si uwanjye se? Ni wowe usuza ukuntu igiseke kiryana wowe. Iki? Yaba ari uwawe ntabwo wakagiye ngo umute mu nzu. None reka nanjye ngende muze na sese ntiyabure se basi, nibyo ushaka? Ubwo ugiye kubona inshuti uragenda urasamara wibagirwa ko ufite umwana. Umwana we utaruzuza n'imyaka 2 umurekura gute mu muhanda ngo yigendane wenyine? Ariko none wagira ngo basi ngo wagira ngo nkora iki? Ari wari gukora iki? Wari gukora iki se? Warebaga iki? Amaso yawe yarahumye wowe. None washaka none ngende nanjye basi ntiyabure se basi, nibyo ushaka? Iyo ugumayo basi ukagumana nawe. Nkakora iki se? Ubundi se uko uzi kwicunga, gucunga umwana byakunanije iki? None ubu niko naza kumucunga se njye? Ariko ubu njye nabikoze ari ubushake bwanjye. Ni uburangare. Ni gute umuntu w'umugabo agendana umwana akamubura? Ndetse ntabwo byakubaho. Byambaho se bimbayeho kangahe? Inshuro mugendanye wazibara? Wabonye nza hano nkubwira ngo namutahe? Umwana urabizi neza ko rero iyo umurekuye agenda, urabizi neza ko uwabonye wese amukurikira, warangiza ukagenda ukandekurira. Kandi ibyo kuko wasanga yakurikiye umuntu agahita anamutse ubusa, byagenda gute? Natazimya n'itara. None wagira ngo iki kindi? Ubu se uragira ngo iki kindi? Ari kwa kundi ndashobora kubona kuko umuntu yashaka agahita amuterura, yamuterura bagahita bigendera, ariko ibyo ari byo byose araza kuboneka si umuntu yakora iki? Bagahita warebaga iki se? Bagize kujya kuguterura umwana ureba iki? Ndetse niba ndimo nganira n'abantu ngira ngo rero ari impande yanjye gusa, ndebye gusa, ndebye gusa, ndebye gusa. Uganira n'abantu, umwana uzi nawe iyo umurekuye kagenda agakurikira abantu, warangiza nawe ukagenda mu rugo. Erega igihe umuntu aba afite ibintu byinshi mu mutwe kandi Ibintu byinshi se wamujyanaga niba wari ufite ibintu byinshi? Hajya umuntu ushobora kubera ko ari kumwe Niba wari n'umwana ufite we ibintu gusa. byinshi wamujyanaga. Ibintu kabisa byo rwose sinzi gusa, ngiye ngo tuvuge ngo hagati aho ngaho cyangwa uri kumva ko ari wowe wabaye wenyine, umujinya wose murawurura, urimo muragira ibiki byose. Yaba wari ubabaye ntabwo wari kumurekura, yaba uzi agaciro k'umwana ntiwari kumurekura. None ashaka ko ntazi agaciro k'umwana. Ubundi si ubwo umurekuye bakamugonga uba urebye? Iyo ujyanye umwana ko ureba umwana, ikindi kintu uba ushinzwe kureba ni ngo ndabonye inshuti. Inshuti se ni zikurutira umwana? Ubu se umwana wawe ntabwo uri izo nshuti urazizana hano tuzirebe? Wowe tuze, umwana araza kuza, ikibazo cyari ni ikihe? Umwana araza kuza. Mbese Araza ko kuza ntabwo uramuza. Libre igomba Uraje wicaye aho ngaho umutegereje mu Mbese mwana. njyewe nanjye basi ntiyahure n'ibyo Nayo ushaka. nsazi hano ngo arita. Njyewe ntiyahure n'ibyo ushaka se? Iyo ugenda basi ukagumayo nawe. Ntiyahura se n'ibyo ushaka? Wageze ukagumayo basi ukazaza uko yabonetse. Ukuri nawe kugaragaza umujinya ntabwo ari byiza. Kugaragaza umujinya. Windatira mu mwana arabuze, umwana arabuze. Ubwo se ubwo urarara muri iyi nzu rero atarimo? Nanjye se urumva naryama ngasinzira, ariko wowe uzi gukina. Nta nubwo waryama, ugende wirukanke mpaka ubonye umwana wawe umuzanire hano. Kuba njya kubikumenyesha se nuko telefone yawe sinzi wayita, nahamagaye, ndahamagara, ndahamagara, reka ta. Ubwo se ubu ngubu. Kumenyesha se ubwo iyo nkuru ni inkuru nziza uzuza? Mbese urumva nakora iki kindi? Oya, ushaka nakurongerera nawe inyuza agahinda kenshi. Icyo ni ikibazo ushaka. Gusa umwana wanjye sinzi ikintu wasobanura. Mbese Komeza muri iki ujye aho kintu? ngaho utete. Oya, mbese nuko njye urakara, urakazwa n'ubusa kandi ari ibintu mu kanya yababaje umwana, wowe utuzi. Mu kanya arabaje, arabaje se uramuzanye wicaye hano? Urabura kujya kwirukanka ngo urebe ahantu aburiye ujye kumushaka. Mbese ntabwo ntagize, ntabwo nagize ubwanjye. Mbese nkora iki kindi? Ribu yaramukubyariye wowe. Mbese nkora iki kindi? Aka kanya se ushakiye mu kanya mu gihe uragarutse uje kumbwira ngo ubuze umwana gusa. None se nkora iki kindi? Ngende niruka nka se ntazi aho mushatse ubwanjye? Ndetse ribu iramushakira Ribu ari wowe nawe. Ribu ni ibintu imenyereye imushaka ako kanya. Ihita imushaka se? Ribu yiruka i Kigali ngo iri gushakisha umwana. None se nkora iki basi? Mbwira nkora iki? Mbabara wumva imbere, winesha umutwe. Mbabara wumva imbere, mbabara wumva imbere, udatuma dushwana. Mbabara ugende, undeke njyenyine. Mbese nigenda byo bitanga iki? Njye kwangara siko hano ku musozi? Genda nyine basi, ujye kwangara, uzagaruke umwana yabonetse, ariko umva imbere. Sikia sasa, ubwo se uragira ngo iki kindi ubasha nanjye ne? Ubu si imodoka ni ngombwa? Genda nyine basi kugonge. None se umwana ko wamurekuye ikamugonga? Nta niyo singize imugonga ko bamutwaye, ahubwo bashaka ko banamwibye. None we ngomba iki? Mbabara ugende, wumva imbere. Ntabwo ushaka kukubona uri kumbwira ngo umwana wanjye yabuze. Ngwino tujyane basi, tujye kumushaka rero. Ngwino tujyane tujye kumushaka, ngwino. Wandetse se? Ngwino tujyane tujye kumushaka nyine. Rwose kwicara, wowe ngwino tujyane, ntabwo musiga nanjye, ntabwo musiga. Noneho ntabwo nijyana. Ngwino tujyane. Kwicara so nabyo. Reka ndijyana. Ngwino tujyane. Ndijyana, ndeka. Ngwino tujyane ariko. Oya, ngwino, ngwino. Ngwino tujye kumunoza. Uricara ngo ugende gute? Ngwino. It's a plan. Ibintu byo gukina n'umwana njye ntabwo mbishaka. Umwana wanjye urajya gukina nawe ngo hari imbere. Ni prank ariko. Ubwo prank ari kuvuga ngo wabuze umwana, urumva ari prank? None se nguze nabi, nguze nabi ra. None se si prank wize ujya uza unkorera se? Nk'abantu, dore ibibaye noneho barabirenze. Ubu se- Umwana wanjye ari hehe? Raheli aryamye mu cyumba cy'inyuma hirya. Aryamye hirya. Abanza ubwe bano arahari. Wowe wajya mu cyumba cy'ubona wowe ari we dore ko namushyize. Baranyirengeje noneho. Nari nababwiye ari umwana kuri Olive. Ni ibindi bindi pe. Ari n'ibishoboka yamubita umuswa akawujanjura neza. Umwana. Nyamara ndababwira ngo atazajya unyigana ngo agiye gupuratinga ngabuze umwana, kuko ni ikintu kiremereye cyatari. Hari Mbere ibintu byawe, izo prank zawe noneho. Mwa abantu mureba ibintu bimbayeho aha ngaha, ntabwo munywa mujuru mwirinde. Hariya ni ukuri, mumbabarire mwa bantu, aje kina n'ibindi, ariko iby'umwana bireke. Ariko shimana basi, mbabarira, mbabarira. Ni ibintu byo kumbwira ngo ubuze umwana se, ubwo wambwira kuri kureba iki? Isura nyine nari kwambara ikisi nakugenda se ndeba hejuru ndorongotana. Ntuzongere no nta kunjyana bwenge se. umwana, ntuzongere. Ubumuga nta bwenge. Ntabwo uzongere kunkura umwana. Ubwo nanjye ariko nagenga nta bwenge rero. Ntuzongere kunkura umwana. Mwa bantu mwe ngo sinzongere gukora umwana aha ngaha. Si prank se ni uko byagomba gukora. Utazakubura nk'uko uri kubivuga. Oya se, nari nababwiye kabisa ko umwana byo rwose ni ingeri n'ibidakina. Umwana wanjye njye uramurekura mu munota umwe uba usanga ageze nk'iriya yakurikiye abantu, warangiza ukambwira ngo ngiye ngurekure umwana kandi umuzi. Urumva namurekura basi wowe? Guys, ndabona rero ibintu bibaye danger, bibaye agatogo kandi byari igitoki cyonyine, none hahise hazamo n'iki n'ibirayi. None ndebera. Rwose. Guys, mwakoze kubona nanjye. Reka nze gusigara nirwanaho n'ubundi ninjye witangije. Reka nanjye nze gusoza nirwanaho. Mwakoze kubana nanjye. Mwana ko yarakaye gusa, arabakunda pe, arabakunda murabizi. Ndabashimira ko mwabanye nanjye, mukande subscribe, share, like ubundi. Ariko muze kwibuka cya kintu nababwiye mbere, muze kubona abantu hasi kabisa barimo kubikora, kabe ari aga surprise kuri we ko ntago abizi. So murabizi ko mbakunda cyane n'umutima wanjye, muri abantu b'agaciro kuri twebwe. Ndabakunda cyane byo rwose. Mureke ibyangana nsigaye ndwana nabyo nyuma ya kamera. N'uburyo bashaka bamfukamisha, bashaka bamura amatwi, ndabyemera. Bakugarure gutya, ndaza kubyemera. Hari nanubwo bakwiye ko bakunda. Yarakaye, ndabizi ko reka nta kundi, sibyo?